Ikintu cya gatatu byasabye kugira ngo ubu buhanuzi bwa Yoweri busohore, umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa, byasabye ko Yesu azamurwa akajya mu ijuru kwa Data, maze akohereza Mwuka Wera. Urumva, kubera ko Yesu yari asanzwe akora ibitangaza, hari umuntu wabyumva akavuga ngo kuzuka kwa Yesu ngo ni akandi gakoryo yongeyeho. Oya, kubera ko iyo amaze kuzuka, twarabibonye muri iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere, ategeka abigishwa be ngo bagende bagume i Yerusalemu bategereze guhabwa Mwuka Wera. Ni ukuvuga ngo amaze kuzuka ntabwo yagumye aho ngaho, ahubwo yagombaga kuzamuka akajya kwa Data, hanyuma yagera kwa Data ngo akabohereza Mwuka Wera. Reba ku murongo wa 33 ngo: "Nuko amaze kuzamurwa n'ukuboko kw'iburyo kw'Imana no guhabwa na Se ibyo yasezeranije, ari byo Mwuka Wera, none asutse icyo mureba kandi mwumva." Icyo Petero ari kubwira abantu, ari kubwira ngo ibi ngibi muri kubona hano, uko mubona abantu buzuye Mwuka Wera, uko muri kubumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwanyu, ni Umwuka Wera Yesu yohereje nk'uko yari yarabisezeranye. Ni igihamya cy'uko Yesu yazamuwe agera mu ijuru iburyo bwa Data. Ubu Yesu yicaye iburyo bwa Data, bityo ari kutwoherereza Mwuka Wera nk'uko yari yarasezeranye. Ibi ngibi Petero ari guhamya, Yesu ubwe yabyivuzeho, Yesu ubwe yarabyemeje. Urumva, ntabwo ari ubuhamya bw'abandi bantu buri kuvuga ko Yesu ari Kirisito. Yesu ubwe muri Mariko igice cya 14 arabivuga ngo umukuru w'abatambyi aramubaza. Reba Mariko igice cya 14 uhereye ku 61 ngo: "Aricecekera, ntiyagira icyo amusubiza. Umutambyi mukuru yongera kumubaza ati: 'Mbese ni wowe Kirisito koko, Umwana w'Imana idahinyuka?'" Umva rero igisubizo cya Yesu ku 62 ngo: "Yesu aramusubiza ati: 'Ndiwe, kandi muzabona Umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana, aje ku bicu byo mu ijuru.'" Cya kintu Dawidi yahanuye ngo azicara iburyo bw'Imana, Yesu ari kukivuga nk'igihamya cy'uko ari Kirisito uwasizwe, uwatoranijwe kunesha icyaha, agasubiza inyoko muntu mu busabane n'Imana ku buryo bwuzuye. Akababwira ngo: "Kandi muzabona Umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana."